mbabwiye ngo umwe mu bakinnyi ba firimi hano mu rwanda bakunzwe cyane ukina firimi z'uruhererekane uzwi ku izina rya bamenya yashyize hanze umugabo bitiriye abana batatu b'impanga babyawe na kecapu umukinnyi wa firimi z'uruhererekane hano mu rwanda uzwi ku izina rya bamenya avuze ibijyanye n’inda ya kecapu uyu mukinnyi wa filime yavuze ko muri filime ye y'abamenya siyeze inda ya kecapu yabyaye bayisiye akanimba yamuteye inda kuko n'ubundi bakina nk'umugore ndetse n'umugabo yanavuze ko ndetse ko abana b'impanga batatu yabyaye nabo biswe aba kanimba ariko reka amubwiye ngo ibingibi ni ubwo bamenya bivuze gutyo ni mu rwego yabivuze mu rwego nyine ruri aho ngaho gusa mu bijyanye na filimi koko kanimbaba ari umugore wa kecapu